Hello guys, noneho mwabizi ko ari Rukara Comedy. Nizere ko mumeze neza. Umuntu utarakora subscribe wese, kora subscribe kugira ngo video zose zijye zikugeraho 5 kuri 5. Hano tugiye kugaruka ku musore ngo ni Dr Nsabi. Murabizi ko amaze iminsi atrendinga ku ma YouTube channel agiye atandukanye nk'Irebero TV, Big Mind ndetse n'izindi channel zigiye zitandukanye. Mwamumenyereye cyane muri Killaman Empire. Uyu rero ni umusore ukomoka rwose mu ntara y'Amajyaruguru, mu karere ka Musanze, ariko rwose ufite impano idasanzwe. Ese ni muntu ki? Ese ni ibiki umuranga? Nibyo noneho tugiye kugarukaho. Dr Nsabi rero ni umusore rwose ukunda kuba ari kumwe n'inshuti ze cyane cyane. Mu bintu ndetse bimuranga ni uko nta yanga ibintu by'agasuzuguro, akaba aricyo kintu cya mbere yatubwiye cyaba kimuranga. Ikindi kiranga Dr Nsabi ni uko ari umusore w'umuhanga cyangwa se ugira umurava, akaba ndetse mama we cyangwa se na papa we bari abakozi batera amarangi. Ariko Dr Nsabi yatuganije ku rugendo rwe, uburyo yinjiye muri ibintu bya comedy abantu bamuca intege, ariko kubera ko yari afite icyizere kandi azi ko azabigeraho, akomeza guhatiriza agerayo. Dr Nsabi rero ni umuntu wagaragaje ko iyi industry ya comedy ewana yagera kure ikaba yakubyarira inyungu, ndetse ni n'umusore rwose utanga urugero ku bakiri bato kugira ngo biyumvemo icyizere y'uko nabo bashoboye kuba babikora. Dr Nsabi amakuru ye ni menshi ndetse n'ibimuranga ni byinshi, ariko gusa tuzajya tugenda tumugarukaho 5 kuri 5. Ku bakunzi rwose ba Dr Nsabi, agiye gukomeza akore n'izindi comedy nko muri Killaman Empire. My Heart iracyakomeje kandi urabizi ko ari we uyigize, urabizi ko atarimo nta cyagerwaho. Ku bantu rero bakoranye na Dr Nsabi, ni umusore w'umuhanga kuko uwo bakoranye wese aba yumva atava muri groupe ye. Niyo mpamvu rwose Dr Nsabi kuri ubu ngubu aza muri batatu ba mbere ubu ngubu bagezweho muri iyi industry ya comedian rwose. Akaba ari ikindi rero ni uko mwajya mutwandikira muri comment, mukajya mutubwira abasitari tugenda tugaruka.